Yego sha. Utwo tuntu turi ku matwi wadukuraho, sinzi utuntu twakugiyeho. We muze, ni amaherena. Rero nibyo abayisilamu. Oya, n'abasanzwe barabyambara. Ubwo ni umurimbo. Wambwira shira uko mushaka. Dore aho ku gatuza ashaka ukuntu hari kubengerana, yowe wakubona utambaye kanza kamurebe. We humura ya yazi ye ye aho mumurebe rero, manza umusuhuze, mugwe mu byano, ibidagadure kandi mwumve ko mwisanzuye, mucakire sha, shikira dore. Buretse ariko. Wa mwongere none muhoberane muri kureba. Nunyipfundagiyemo mu kanya. Musa uri wanjye. Gashirira amenyo. Agiporoporo. Jeri wawe zinje ncecezanyaga nawe he? Sa ntabwo ni sheri wanjye. Kuvunubaga bazina. Sa uri muzima cyangwa wasaze? Ubu buzima koko ni buzima. Nsa imyaka ibiri ntabwo ishize ngera turi gukundana. Uzibe? Ariko uruntu rwarahombye ku buryo rwaje no kunyihombeka. Wanjishiwe. Utongera kunsunika ukabona ko gahanga ndagahombanyije. Itonde. Nuje urampuriza amakuru n'agataraganyako. Impapuro zose unyandikira. Zibase nkwandikiraga inyandiko zivaye ziri kuje hehe. Ndikubwira ngo ikize. Nose umuteraga. Nje nawe turaziranye. Kuva umugabo wawe yagusiga sibwo bwa mbere tubonanye nje nawe. Akuye mu ruho kuko nzawushira. Ukaba umuteraga igihe ku bwende. Uyu ufatiraga ibisuko bagabo se niwe nagiye gutereta. Abuza abandi bakobwa bazi. Nubaga ukumwandika za nyandiko urukuzije. Kumwandika za inyandiko nandikaga ni inyandiko cyo impumuye nawe mu byo gutereta. Na kuhindutse nk'ikirere. Ukuntu niko naje gutereta nta dukobwa kudutushe tuzima tuje vuba duhari. Ibyo wigeze ubyandika mu rupapuro. Ziba najaga ndandika hose ntiroza ndagukunda. Wirizaga yo bikokora. Mwirizaga yo bikokora. Mbese bikokora ageze hano ntiyavuga ko impapuro. Ariko rero ndumiwe. Ku izina ry'Imana ndumiwe. Nari narakarabye ndiko ntabwo nzongera gukunda, nsabe ni wanzanye mu rukundo. Imyaka ibiri ishize. None ushatse kuvuga ko ayiga mwana sha uri bihemu ku izina ry'Imana ngo tuzitungirwa n'inkeri zo mu ishyamba. Wewe nande muri gutungwa n'izo nkeri? Hari zo mwahinze zi muri iryo shamba. Nande ngo ndi kwishimana ahubwo nayo mfite impungenge ko tutazagushobora sha ngo tuguhibe. Ndagukunda n'umutima wanjye wose. Ego wacahawe. Nazasabira penitensiya. Umuntu wamutesheje igihe umutera umwanya. Namutesheje igihe uyu ndamuzi. Nusi niba utamuzi waguruka umwandika inyandiko ukazabikokora ngo nazijanayo. Ubwo se niko pa niba witegereje ijisho rya bukuru nta kintu wabonye. Igiki? Nye. Bikoko wanzanye mu rukundo. Je nawe twaganira urahugutse. Uyu muntu uramuzi? Ninde? Ni Rose. Ni Rose. Urabizi siko nje nawe nta hano na hamwe tuziranye. Za mpapuro mpaga zose ndazimujaniraga nta na rumwe nasimbutse. Za mpapuro ngurazimujaniraga. N'uyu nagutumye kuzishira se. Wakabwa we imyaka zose zisize n'uyu nguyu nakubwiye kujoro jana ziriya mpapuro. None ninde? Ziba mumbabarire hatagira witambika umujinya gwanje akaja kubona akabona ndamusandaje. Ushaka kuri byose ntabwo bikoraga urukora. Itonde. Rujuransete ngo mwaza abantu. Niko si ibikoko. Ngo hajya ngo Roza ngo nushiraga impapuro zanje. Roza Yesu wabaga wambwiye. Ubu umukobwa nakubwira gufite igikara gitomoye n'uyu nguyu. Ni iki gisa nkaho wagira ngo bacibagiriwe munsi y'ikirago bamaze kugikandagiriramo. Roza si ni igikara. Uru ni urukara, uyu nguyu ni igikara. Ibyo wambwaga ibyo nandikaga nangiza nkabijanira Roza. Mbese hari undi babaga bagutumye, ni uwe wabaga uri kumutumaho? Ariko pa wampaye amahoro. Iki si none ko umutumye hari watumikiragaho uburi kugira ngo. Ariko uru runtu barashaka kurukunda uyobewe ibyo yarakorera umugabo we. Uyu reka kubura harabika uyu mwana. Uri kumutukusa nawe. Reka mvuge ko mutagira gisa n'ubukozi yo gukundana nawe, ariko nsa wanzanye mu rukundo pe kandi ndanagukunda. Kajanywe kuzimu, kajanywe mu isanduku. Warubabariwe. Yego ko gisa nk'umusumari guzuyeho ingese. Cyo ngaho rero. Na 15 yahengamye. Ampaye inka. Twebebe. Meze nk'ivumbi. Binagukunda cyane na. Nakubesha ndagukunda pe n'umutima wanjye wose. Yego sha ukundaga nsa. Mama mwana ushaka wakunda ugukunda. Gakundana n'amacu. Hari igihe uri kwirukanka wafite abana. Wafashe data zikunda kubona shikeneye abakunda. Wanjye biri nk'uko. Nese uwo wundi wakundaga ni? Nta wundi muntu nkunda mu buzima bwawe. Kimeze nk'umwijima gw'agahinja. Niko sisha niko nyagahugu. Ehe. Siko ma. Eka nicira kabugima. Umurariko. Bikoko birakunda. Bikoko. Suri kureba ibintu ukoze. Nje nkuzi ibintu byo mwaga nibyo nakoraga. Subu tuvuga ko ubwenge bucyo wabukuye. Wowe bwenge bucyo. Ninde wakwigishije kuba nkinjije? Nje baramwe nzazamura. Ninjya ku giti cy'umusipiri ninjire mu mugabwe ndamubona mu muhuru papa. Musipuri sisi kwa Roza. Umusipuri kwa Roza ni kwa Roza. Roza wabaga umutumye. Ku musipuri kwe winjira kwa ku musipuri ni kwa Roza. Ico gikara ni icahe? Ni icahe? Bazize nzareka nkwibariza ikibazo. Ibintu nakwandikiraga. Uyu mukobwa ni buri n'umugore n'umukobwa ushaka hirya. Ntago byankozeho. Niba ari wowe wabyanditse ntago byankozeho. Ukabisubiza ute? Reka kuburacira kuyu muntu. Wantwara iki? Uraragura kuvuza induru. Kararukurotaguzwa ngo za masheri wawe. None ko ari ngo uyuru kumubwira ngo itahire ntahari we. Guma harari. Ni koko. Urabihindurije ngo utumye umukobwa muzima unzaniye iki kirara. Nzakubera umugore mwiza mbabaye. Kuziba. Kuko caba gikanuye byese aho ngaho. Kugisa nk'inzoga idahiye. Wacomoye iki? Uri guteragura ibisa umugabo wawe ntaho twari duhari. Ntabwo ibyo bizongera. Akobwa n'iminsi. Nkuru kureba nk'urubogo. Nkuru ningona ningutumye. Niko kurampe muke mu buzima bwawe nje no mu maraso ganjye. Urampe muke. Kandi ibintu uzabyicuza ubuzima bwawe bwose. Nje nkunda umuntu muzima uje kunzanira ingegera. Sunde mwaye hehe. Seba wandaya. Nsa uyu nahariwe. Ije itahireye muko. Sande ndaya. Zamukire. Wanshinze ni bakunze. Ko yarakuzaniye impano yiki? Urakoze. Kandi ibyo waruzanye. Yare umuntu urakuzirikana. Urabirebesha amaso ariko ntabwo abikora nsa. Waruzirikanye nakubwira iki? Ashibutisi. Zamukire rero.